no mu miturirwe ikomeye gusa naho rubanda rugufirwo ntirugucirgera rukubona ubucogo cogo dore benshi wabimye ijambo kubera ubuhangange wahawe n'ikiremwa muntu n'ubundi ndakwangira iki kuyo ntagufite imburara iyo ngufite kondya dore ntanyegereza inshuti abeza bo ntago bamva iruhande kubera ko ngufite ikibabaje nuko akenshi usanga uri ibipapuro cyangwa ukabura icyuma gitanaremere yewe ariko agaciro hawe n'umuntu ko karahambaye pe ngo ni wowe ukeneye gusa ngo uhaze ibyifuzo bya rubanda ayiwe iyo ugeze mu miti turaguha imineke ibinyomoro niro na n'amashu sorry ubwo nibagiye kubabaza mujyamo mwakiriye amadolari